shumuraji yinyambi Inyanga kutinda tubayi mungundu we Narambe hei watu Nijirumbu eto wanani ya bahani Ye ngore we Mbazi ya fahoye na husu mahani Kureba nkibuka umunsi usezera papa amagambo yambwiye atuza ndeberera umwana Ndakureba nkibuka mu maso ha mama adashaka kukurekura atakana kanjye yo First of all I want to thank the parents of Zana for entrusting me with your daughter. And I want to assure you, she's in a very safe hand. Ndahize Kwa matama yao ataza shoka marira Nibi nabaza bara ibyishimo Oh na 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 Nugira ubwoba kukubabaza oya Erega iyo usetse umutima urantwara